Bakunzi bacu rero, nababwiye ko ntari buhweme kubaba hafi ndetse mbagezaho amakuru akantu ku kandi. Ndagira ngo rero mwiyumvire neza amateka ya wa mubyeyi mu gitondo wahobeye bwa mbere na mbere nabibagejejeho intare za Sarambwe, ndetse amarira ari menshi, ibyishimo ari byinshi, aho yavugaga ati: "Ni ukuri, ni ukuri, igihe kirageze, isezerano rirasohoye." Mukurikire rero akantu ku kandi, ndetse muramenyeramo byinshi aho agiye kuvuga byinshi bitandukanye, ndetse ntukureho urushinge, ukomeze ubane natwe akantu ku kandi, uraza gusobanura. Kurikirana. Tugombore, ntibazongere kwica Umunyamurenge ukundi. Mumanuke Uvira, muzamuke Gasinda, mugere mu Minembwe, mufashe Makanika. Aravuze ngo tuzarwana nk'imvubu, mubakubite. Masunzu muzamutobare impyiko, muzite muri Tanganyika. Agasuzugura ke karahagije. Ba data mwe, murasa nk'Imana, muhetse isezerano, muhetse isezerano, mugende. Ndi kumwe namwe, nanjye nzabatwaza imizigo. Ndi kumwe na umva, nzaza nikorera amata na za kawunga mbatwaje. Umva, mugende, mugende, mugombora abana bari mu gihuru, ntibarya, ntibanywa, ntibasinzira. Muzarwane nk'imvubu, imbwa muzikubita, muzice. Zadusuzuguye. Makanika yariye ubwoko, Masunzurako yariye ubwoko, yarabumaze. Mumute muri Tanganyika, mu mubage. Ariko man, abana b'imyaka 12 bari ku rugamba, bari kurwanira igihugu, imbwa y'umusaza yataye igihugu. Murwanire abana, mukomere. Ni ukuri ko ibara ngenda nezerewe, mfite ibyishimo mu mutima wanjye birengeje iby'abandi bantu bose. Nabyutse saa 9 ntegereje kumva ko bafashe Bukavu. Abana bahageze bahetse isezerano, abana batuje, bafite amahoro, nta bibazo, ntibari kurwana n'umuntu. Masunzu bazamujugunya muri Tanganyika. Makanika aravuze ngo tuzarwana nk'imvubu, tuzarwana nk'imvubu, tuzinjiramo neza. Ubu bagiye kumanuka Ngomo, Kamanyora, Uvira, bazamuke umusozi. Makanika azaturuka ruguru, baturuke hepfo, babahurize hamwe. Bazemera kuko ibi ni cyiza. Babayeho nabi, babica saa 6 na nimugoroba, ariko nibakomere, bashikame, turi twirwaneho. Udashoboye kurwana navuge, ariko tuzohagera kuko ibi ni cyiza. Tuzofata igihugu kuko ibi ni cyiza. Duhetse isezerano, turi kurwanira ukuri, turi kurwanira Umututsi wabujijwe uburenganzira, bari kwica kuko avuga Ikinyarwanda. Bagende, Mana nanjye ndi kumwe nawe. Mubona kuri ubu igihe cyari kigeze kugira ngo mube mwawuhera? Neza, agasuzuguro karashize. Ako mana, ubu Masunzu ari hehe? Bamujugunye mu kibira, bamujugunye muri lac, bamujugunye muri Tanganyika, bamubage. Uyu Masunzu muri kuvuga, ku bantu badukurikiye, ni muntu ki? Oya, yabaze ubwoko, yarabwishe, yarabumaze, yarabumaze, nta muntu asigaje, keretse ngo gufata umwana we yabyaye ngo amubagabage, ko nta kindi kintu yokora. Yaratwishe, twarirutse. Abanyamurenge n'abari muri za Amerika he hose, muze, muze mujye kubaka iwanyu. Mubona amahanga atumva impamvu ya M23 akwiye kwitwara ate? Abatayumvaga ni abashigikiye Tshisekedi, kandi nta kundi twabigenza. Twari icya mbere nuko duhetse isezerano, tuzorwana. Nibatemera, Imana izabemeza, nta kindi. Wagaragaye mu gitondo urimo urahobera abasirikare. Nari nezerewe. Wishimye. Nari nezerewe cyane. Ibi byishimo bisangiye n'abandi muri rusange? Utishimye ni wa Munyamurenge ufatikanyije na Masunzu, ariko abafatikanyije nabo nabwo bari kubona ko imbaraga zashize, baremera bakureho amaboko, basanga abandi. Muze twirwaneho, nimutirwanaho ntawe uzabarwanaho. Imyaka igiye gukabakaba 30, by'umwihariko Abanyamurenge n'Abatutsi bavuga Ikinyarwanda b'Abanyekongo by'umwihariko barabaye ingenzi mu bihugu bigiye bitandukanye hano mu karere no hanze yaho. Iyi myaka mwayisobanura mute ku rugendo rwanyu by'umwihariko? Njye sinavuga ngo imyaka 30, kuko iyo myaka ntayo mfite, ndi munsi yayo. Ariko kuva namenya ubwenge twirukaga imisozi, tuzamuka imisozi, twiruka amasasu, duhungira kwa Kagame. Kagame aratwakira, ni umubyeyi. Ariko ndagira ngo mbwire abantu birutse, bahunze, bari mu nce zitandukanye, mu bihugu bitandukanye: mutahe, mutahe, amahoro yabonetse. Mwambonye ku mupaka nakira abana banyweye amata. Imfura z'u Rwanda ndazita z'u Rwanda, ni u Rwanda niko rwanyakiriye, niyo mpamvu mbita u Rwanda. Turanezerewe, utumva ko tunezerewe sinzi ahari. Abari muri Kenya, za Uganda, he hose muri gukora utuzi tugoye, mutahe, musubire iwanyu ku ivuko, mugende muragire inka zanyu, mugende mwicare iwanyu, mugende munezerwe. Kandi umunsi bazazamuka agafinda, nzaherekeza abo bana, nzagenda mbatwaje imizigo. Mana, tuzobyina igisirimba, tuzanezerwa, isi yose ihagarare. Mubona igihe kigeze kugira ngo Kirageze, kirageze ngo dutahe. Umutabyemera ni akazi ke. N'abahanuzi barabibonye ko tugomba gutaha. Dutahe, dusubire iwacu, dutahe. N'uri hirya n'uri he aze. Nanjye nafashe inzira, nagiye. Muze namwe abataragenda, muze tugende. Muyomba aradushigikiye. Muyomba ari kurwana inkundura, makanika ari kurwana, yaravuze ngo tuzorwana nk'imvubu. Nimuze abari kure n'abari hino, mwese muze tugende, tuzataha. Yego, murakoze cyane. Murakoze. Bakunzi bacu rero, murabyiyumviye, umubyeyi afite ikiniga, afite agahinda kenshi, ariko nanone si agahinda, byabaye umubabaro yari afite. Reka nkoreshe yari afite, kubera ko ibyari akababaro byahindutse umunezero, byahindutse ibyishimo, aho kuri ubu ari kuvuga ati: "Generali Masunzu rwose sinzi ikintu mwazamukorera, nawe yabuze icyo bazamukorera." Bati: "Abana b'imyaka 12 koko nibo bari gushaka kubohora igihugu koko?" Mana we, byamurenze. Umubyeyi noneho yageze aho ngaho amarira aragwa, ubona yuko ari ibintu noneho byamurenze, kuko nawe ntabwo ari kubyiyumvisha. Niba koko yabyutse saa 9 z'ijoro nk'uko ari kubitubwira, ati: "Nkabyuka kugira ngo ntegereze M23 ko igomba kuba yaza hano", ndetse yahasesekaye, ngewe kuva izo saha kugeza n'ubu ngubu nkihahari. Atari ko n'ubundi ndishimye, ndanezerewe ko intare za Sarambwe rwose ziri kuza kutubohora. Ndetse ati: "Mu Rwanda baramfashije cyane, His Excellence Paul Kagame yaranyakiriye, nyakira neza cyane. Ubu se navuga iki, nabashinja iki?" Ati: "Ko tubohowe, noneho tubonye uburenganzira." Ati: "N'abandi Banyamurenge aho bari hose ku isi, n'abandi babujijwe uburenganzira, rwose nimutahe muze, amahoro yatangiye kuboneka." Ngira ngo rero kuri iyi saha ibindi nababwira ndetse n'amakuru nzi neza ko benshi batamenye cyangwa se batazi, muri kwibaza muti: "Ese Generali Masunzu none hari hehe, ko duheruka ahunga na ba guverineri bose? Noneho kuri ubu ngubu ari kubarizwa hehe?" Reka mbabwire ngo amakuru ahari ni uko Masunzu yahungiye aho bita Gisangani. Gisangani benshi murahazi, cyangwa se abatuye muri ibyo bice bya Kongo barahazi. Ndetse aho rero bari kwibaza bati: "None se ko twaherutse asohora amatangazo yerekana yuko igihe cyose M23 itazafata kariya gace, aka kanya bigenze bite noneho ko nawe ubwe yahunze?" Ariko mwa bantu mwe, muragira ngo ko ari byo njya n'ejo nababwiraga ngo iyo amagara aterewe hejuru, buri umwe asamaye.